ikibazo ni ikihe mu by'ukuri? Nemeza ko ikibazo ari imyumvire n'imyitwarire y'abanyafurika muri rusange ku bibazo bibareba, ku bibazo bibugarije, noneho bakavuga bati dore ikibazo dufite ni iki. Ako kantu ko kubanza kwibaza akisubiza ntabwo ari benshi babikora. Ntabwo ari benshi bavuga bati mureke dufungura amaso twireba aho kureba abandi, tubanze twirebe nk'igihugu cy'u Rwanda n'urugero. Ibibazo dufite ni ibihe? Ibibazo dufite twitera ni ibihe? Ibi duterwa n'abandi cyangwa n'ibindi bintu ni ibihe? Tukubuye tuvuga tuti dore bitwugarije ngibi. Ubundi nunganira Dr. Ndushabande, iyo ukora ibintu nk'ibyo ureba ibintu bikomeye nabi nk'igihugu, internal threats, les menaces internes zaho, harimo ubukene, harimo ubujiji, harimo ibintu byose. None ukabona external threats, ibintu biturutse hanze, utewe n'abaturanyi, utewe n'ibindi bihugu biri kure ariko muri Afrika, utewe n'ibindi bihugu nka biriya bifite inyungu bavuga ko ari bagomba kubanza bakabona isahani ya mbere gutyo. So ibyo byose iyo uticaye ngo ubimenye unabireba ubishyire ku munzani uvuga uti ibiremereye ni ibi, mu gihe utazaba washoboye kudefinisa ibibazo ufite ntushobora kubishakira ibisubizo byuzuye. Icyo kintu cyabura rero twakagumye kugishakira mu muco wacu, tukabishakira mu mategeko yacu. Amategeko yo bagiye banayahindura, ayo twakoreshaga kera bayahaye amazina ngo ni mu cyongereza ngo ni customary laws, kugira ngo berekana ko ayo mategeko atari kimwe n'abaje kutuyobora kiriya gihe. Ariko twakagombye kwibuka ko ayo mategeko yadutunze, yatubeshejeho, yatuyoboye imyaka ibihumbi n'ibihumbi mbere y'uko abo bantu baza. Ni nayo tureba, niyo twaheragaho tuvuga tuti mwana dore ibyo ugomba gukora, nutabikora uzahanwa n'ibi. Ibyo ngibyo twabyibagiwe kubera ko bazanyemo andi mategeko ngo afite akazina keza, les lois modernes. Ariko ayo mategeko twagenderagaho niyo twigishaga uko twubaha, uko twubahana, nuko tugira kirazira kuvuga ngo ibi sinshobora kubikora. Ibyo bintu byarashize rero. Kuba byarashize ni amakosa yacu, ariko n'amakosa y'abatusagarira bakadukoloniza batatubajije. Iyo baza kutubaza bashobora kudukoloniza ariko batadukuyeho amategeko yacu, batadukuyeho imico yacu. Iyo babaza ntabwo byari gukunda. Icyo kubwira. So urumva ko ibyo byose tugomba kwicara tukabicoca, tukabitekereza, tukavuga tuti mu gihe cyose tuzaba dufite icyo kibazo cyo kwibuka ibibazo byacu ngo tubishake ibisubizo mu buryo twiyumvamo, icyo kintu tutakigira bizakomeza bitugore kandi biracyari ikibazo. Yego, urakoze cyane Ambasaderi Mutaboba. Denis Karera, ubundi Afurika ifite ubushake bwo kwikura mu bibazo ifite bikitsikamiye bituma abantu bavuga ko ari umugabane wasigaye inyuma udatera imbere w'ibibazo? Abanyafurika bafite ubushake bwo kubivamo? Nicyo ni ikibazo cyiza kandi gikwiriye kubazwa abanyafurika bose mu bihugu byose, mu byiciro byose by'abantu, ari abakuze, ari abari hagati, ari abatoya. Ubwo bushake burahari, dukwiye kukibaza tukareba umupaka w'u Rwanda, tukakibaza ku mupaka wa region, tugasaba na region zindi kwibaza muri region zazo, tukakibaza no ku mugabane wa Afurika. Dufite ubushake. Niba tunabufite, dufite gahunda yo gukura ubushake mu bitekerezo, kubushyira mu ngiro. Twebwe mu Rwanda hano tugira gahunda yacu, imvugo niyo ngiro. Ese niko bigenda n'ahandi? Rero nahera aho ngaho nkubwira ko iyo ugenzuye ibihugu byinshi muri Afurika hano, imvugo ntabwo ariyo ngiro. Ibivugwa ni byinshi, n'ibibikwa mu kabati n'iyo gahari nabyo ni byinshi cyane. Ntabwo nk'urugero twaheraho muri region yacu hano muri East Africa.
ubushake ngira ngo uhore ubukigira hano ujye ubibona umaze kubona amanama ayitwa ya East Africa abaho yaba yabereye i Kigali abera Arusha buri munsi abera mu bihugu byose bya East Africa ahuza abakuru b'ibihugu ahuza abaminisitiri yewe hari n'inteko ya East Africa Parlement ya East Africa yicara Arusha buri gihugu kigira abadepite ubona ko bitari rwose baganira ibiki ibyo baganira bishyirwa mu bikorwa